arangwa ngo aryama ngo nta mafaranga ufite ndamwe ngo nta birenze ngo ndaje mbyigurire niko byumva antera umugongo amaze kuntera umugongo arifora sinzi ibintu yavuze ngiye ko nambona arambuye gutya ikiganza amafaranga abaguye ku kiganza urumva arageze kuri rwa rwego agira imbaraga zizana amafaranga ibyo bintu no kuri ndiko kuri ko abagenzi bajya mu ijoro ariko abona ko ngize ubwoba ariko nihagararaho tangwa se amafaranga uyakuye ngo mvuye kuyafata ngo muri cya cyumba ngo cyo kwa wa mama wa mwana ndamuzirika ndamutahana bivuze ngo mama nubwo yasengaga nawe ifite mu ruhare cyane yakoranaga nikozemo yego noneho umwana ukumva akubwiye nk'umuntu runaka ngo mango kandi ngo aho ngaho ngo munza aho ngaho tujya tungungu barya bapfuye nk'umuntu ngo ngenga munogoramo amaso ngo cyangwa ngo bakabigira gutya na gutya ngo kandi ngo na mukecuru avugamo n'umuntu kumvura muzi ngo kandi nawe tuba turi kumwe ngo maze ngo ajya n'uduhinja ngo turaduhinja twapfuye urumva rero umwana ubu bivuga babizi baba bahuye nyine baba biziranyeho nuko bahurira hise mu mwuka bahura mu gonda muri iryo ribi bajya bagarimo niho wenda bahurira imyuka mibi ibaho imyuka mibi ibaho komeza nubwo birangije yego icyo nzi cyo nuko uzabona umukwe kandi umukwe mwiza ariko icyabimuteye nuko nta buzima yabonaga bw'umwana hafi aho ngaho ariko mu by'ukuri ntabwo ndi umukobwa mubi ku buryo niyo ntabona umugabo nabura n'uwo nabyarana nawe ikibazo cy'umwana mwiziho kuko yigaga muri classe yanjye yego yajyaga agira uburwayi umufata ukabona abaye nk'ubuhera nyine agahwera ntagire ikintu yongera kuvuga ku buryo byashoboraga kugera igihe runaka akaba yatera amahane bitewe ariko nyuma aza kugarura ubwenge nyine akakubwira ngo narindi mwirimbi nari ndabyana se niyo wari wakujyanye akidore ni mama wuriya mwana ko ari umwana biganaga yabaga arimo avuga ko ari we ngo umutwara mu irimbi umutumayo uvi inkuru yanjye kubera yuko kurwara ari ibintu bisanzwe ubwo no gukira ubundi byakabaye ari bisanzwe ariko hari igihe bigorana cyane kubera yuko iyo utaramenya ikigo cyitwa African Healing Helbo bishobora kukugora cyane kuba wakira indwara yavurwa igakira mu kanya gato ubwo rero noneho basa n'abafite promotion kandi idasanzwe ku bantu barwaye indwara za diabete hypertension hepatite impyiko ndetse na prostate abo bantu byako kanya babakoraho rikaka abantu bagira uburibwe mu nda bushingiye ku moko y'inzoka kugera no kuri amibe bene izo ndwara zose abahanga bazo nza ahantu bari ni muri African Healing Helbo bafite abaganga bakomoka muri Tanzania bazi kuvurisha neza ibimera n'imiti gakondo abangaba bakorera muri East Africa yose harimo n'u Rwanda bafite ubunararibonye mu kuvura bakoresheje imiti gakondo ikomoka ku bimera bashobora kuvura kandi abagore bakunda kugira ibibazo by'imyanya yabo y'ibanga no kuvuga infection imihango idakama n'ibindi bakavura n'abagabo bagira ubushake buke mu gutera akabariro bakagira umwihariko mu kuvura abakeka yuko bahumanijwe no kuvuga kurogwa African Healing Helbo bahamagare kuri 0788 cyangwa akamenyetso ko guteranya 255 75 69 563 nimero yo muri Tanzania ishami ryabo ryo mu Rwanda rikorera mu mujyi wa Kigali Kimisagara banafasha abantu bashaka kugabanya umubyibuho ukabije obesity imiti yabo ikugeraho aho uri hose ku isi kubera ko bakorana na DHL nikaze mu kiganiro inkuru yanjye nikaze by'umweko muri buno buzima nikaze kuri buri muntu wese udutega amatwi niba uri kudutega amatwi cyangwa ukurikiye ikiganiro cyitwa inkuru yanjye muri kano kanya ukaba utari mu buzima ukaba uhagaze ariko mu by'ukuri uri utariho ndakwifurije ngo baho wongere ubeho
hari benshi cyane uyu munsi bariho bumva badafite impamvu zo kubaho, ariko uyu munsi tangira wige kubaho. Niba uyu munsi ujya uhumeka umwuka uyu turi guhumeka, ukabasha kubaho wipfa uhagaze, baho. Abenshi ndabazi, birashoboka ko mwihebye mu buryo ntashobora gusobanukirwa, ni mwebwe muzi ibyanyu. Mubeho, mwongere mubeho, mushikame. Birashoboka ko uyu munsi uramutse urwanye byakunda. Kuri ino si ikintu nize nuko ari ukurwana. Nubaho urwana, nubaho urwanirira ubuzima bwawe, nubaho urwanirira intego zawe, bizakunda. Ariko nuryama ukicecekera, agahinda ufite ukabana nako iteka ryose, nturwane no kugakura mu mutima wawe, kazana kwicupfe. Birashoboka ko wenda nkugushije ku ntego uti ndifuza gupfa, ushobora no kutabona urwo rupfu, ugahora uraho ubabaye. Ariko uyu munsi ufite amahitamo yo kubaho kandi neza nta gahinda. Uyu munsi rero emera uvuga uti ngomba kubaho. Nubaho mu gitondo kagahinda kakuganzaga, uzagatsinda uvuga uti no, nta mpamvu ugenda, ibyambayeho byarabaye, ibyangonze byarangonze, uyu munsi ngomba kubaho. Iyo ni decision, ni icyemezo umuntu afata kandi kigakunda. Nawe uyu munsi wagifata bigakunda, ukabaho ukongera ukabaho. No kuvuga byinshi, icyo nkubwira nuko kubaho bishoboka. Icyo nkubwira nuko kwishima burya birashoboka, ntawe wabigenewe ngo abandi bahizwe inyuma yabyo. Ndi kumwe na Bonheur, niwe tugiye kuganira, cyangwa Fille, abamuzi niko bamuzi. Tugiye kuganira ku buzima ariko no ku mayobera. Iki kiganiro cye gise icy'amayobera, kuko yambwiye incamake yayo, ndavuga ni nabyo bibaho. Bonheur, tuguhe ikaze mu kiganiro inkuru yanjye. Murakoze. Umeze neza? Yego, nitwa Mutuyimana Bonheur, cyangwa se Zamujwe. Yego. Mu rugo ni Gisenyi, niho kavukire yanjye. Twaturutse muri Kongo bita Masisi. Mvuka mu muryango w'abana 6, abahungu 5, nanjye w'umukobwa umwe. Murakoze cyane. Uri umunyamasisi? Yego. Wasubiyeyo? Kwabonetse amahoro? Yego. Cyane. Yego. Bonheur, tugiye kwiganira rero. Tugiye kuganira ku buzima, ntagiye mvuga nti ufite ikiganiro inkuru, ariko jye numvise ari amayobera. Yego. Reka tuyitangiye uko byatangiye. Byagenze gute Fille? Bijya gutangira, umwana yabanaga na mama, ndangije ndamuzana turabana. Umwana wawe? Yego. Njye kuko namubyaye kera cyane nkiri umwana. Noneho birangije ndamuzana, mushyira ku ishuri ariga, haciyemo nk'ukwezi ngira ngo kumwe. Noneho umwana arambwira ngo mama, ngo ndi kumva ndwaye. Ndanga se uri kumva urwaye gute? Ati ndi kumva ndwaye mu nda hakandya. Ati ndwaye mu nda hakandya. Ndavuga birana ibiryo byo ku ishuri ataramenyera. Noneho ku ishuri rimwe afatirwa ku ishuri, arampamagara. Sanga umwarimu yamugejeje ku bitaro, ku kigo nderabuzima duturanye aho bita Ishyorongi. Ndagenda ndamureba, ngo nari mu kazi barampamagaye, umuyobozi wanjye arazasigara mu kazi ndi gukora, njyewe njya kureba umwana. Ubwo mbona kwa muganga baramuvura, birarangira turataha. Asubira ku ishuri, bya bintu biragaruka. Ariko njyewe urumva ko ntabwo nari nakamenya ibyo ari byo, ntabwo nari nzi ko bari baramuroze. Noneho umwana arambwira ngo ariko ma, ngo nagiye, kuko burya umuntu ubana nawe umuzi. Nari mfite umuntu umwe twari inshuti, nyine umwana yajyagayo, nabonda ndi bujye ku kazi, nakoze nka nijoro umwana akajya kurarayo. Umwana arambwira ngo uzi ko kwa runaka bampaye igikoma, ngo akampa igikoma yanitse ku zuba ngo kirimo ibiteri ibivuzo. Ibivuzo byo mu kigage. Cyangwa se byo mu bushera. Yego. Arambwira ngo bampaye igikoma gikonje ngo banitse ku izuba ngo kirimo ngo ibiteri, ngo kandi ngo umwana we ngo wamuha igishyushye. Urumva rero natekereje ni wenda cyashize, ntabwo nigeze mbyita, byo sinari no kubitekereza by'amarozi.
kubera ko ahantu dutuye twebwe guhera kera niho twamye dutuye nta marozi ajya haba pe ntabwo ibyo nagombaga kubitekereza ni rero hano mu mujyi wa Kigali oya aho ngo ku Gisenyi. aho tutuye nyine guhera Kwivuko. kera yego ntabwo nigeze mbona amarozi nta nubwo no kuyatekereza nanjye najyaga numva bivuga batyo ariko numva ko bitabaho noneho birangije umwana nibwo yagomeje kurwara araremba ariko akajya ajya ku ishuri umwana arwaye njye sinamenye ibyo ari byo birangije uko iminsi yicuma ibintu bigenda biba nabi kumbe tageti yabo kwari kugira ngo atiga noneho birangije ndavuga rero njya ku kazi ariko nagenda mu gitondo ngiye kujya ku kazi nkabona umwana ararize yamara kure nkamwana ese ngo ucanire amatara akambwira ngo yakumbe namaraga kugenda ngo abantu bamuhemukiye bari nk'amajwi akamubwira ngo ahanga mama wese agiye ngo turaje tukwica ngo uraje ubone ariko umwana we ataramenya ibyo ari byo nawe ataranabimbwira nanjye ntaramenya ibyo ari byo iminsi iricuma noneho rimwe ararwara arwaye ku ishuri yikubita hasi ku ishuri bamujyana kwa muganga barampamagaye mpageze kwa muganga baramupima baravuga ngo ni isukari yazamutse ngira amatsiko ndavuga isukari y'umwana ungana gutya izamuka gute ko amaze iminsi aribwo abonye iyo sukari izamutse gute ngewe ku mutima wanjye ngira amakenga afite imyaka ingahe afite 12 ageze muri 13 yego noneho ngira amakenga ndavuga ibi bintu ntabwo bisanzwe kuko bari kose ibintu ntabwo bisanzwe noneho ndatuza nguma mu rugo maze kuguma mu rugo hari mu gitondo ntabwo nari bujye ku kazi mbyuka kare nkuko nari nsanzwe nkanguka kare ndi bujye ku kazi yego nandi kumva ijambo ry'Imana niba ari kunkora mutima noneho numva umwana arimo ararota aravuga noneho numva ari kuvuga ngo nese ngo nimunyica ngo muramuhemukiye mama ngo w'igisenyi ngo na mama wanjye wundi ngo kandi ntabwo iwacu tumurwago noneho ahaviye muri za nzozi yahise akangukira hejuru aramfata arankomeza arambwira ngo mango ndashaka kumpamagara mama w'igisenyi ngo nkamubwira ibintu ndose ariko mbona ntabwo bisanzwe noneho arambwira ngo mango ntabwo uyu munsi ngo uri bunsige ngo gusenga tamwe nta kibazo turajyana hari mama w'inshuti yanjye bitaga Mastera twari bujyane gusengarana bari baturaritse ku mupasiteri usengera Kimisagara tugezeyo mbere yaho gatoya mbere yuko tujyayo umwana mpamagara umuturanyi wanjye bita Makeza ndamubwira nti umwana nagameze neza araza aho ngaho umundebere nimva ku kazi ndaza kumufata noneho uwo Makeza wajya kuri uwo mama birangije ngo ahagaranye n'umukozi we ngo abone umwana arutse ipamba rya mbere irya kabiri irya gatatu noneho umukozi we agira ubwoba buramwica amujyana kuryama uwo Makeza barampamagaye ati se bite amakuru meze neza ni nta kibazo ati se uri henda mbwa ndimo gutaha ngeze hano ku muhanda abarambwa ngo nyure hano ngo nkubwire ndaza maze kuza ubwo hari ahantu nari ntuye barashaka kwimuka bashaka kwimukiraho muri icyo gipangu ntuyemo arambwira ati Gasaro uzi ibintu byamubayeho arambwira ukuntu byagenze none nanjye twinjiye mu nzu umwana ngo ariko manguze ibintu byabaye uzi ko nandi kwa Makeza ngo nangiza nkaruko none tukice mu cyumba ntambaye n'inifomu y'akazi umwana mbona nanjye arutse amapamba mbona araje mbona rindi raraje none ngiye ngize ubwoba mu nda harandya ubwo barahe inyuma ndabahamagara ntimuze mu ntabare muri ibintu bibaye mu rugo baraje biruka ari kumwe n'undi bavindimwe n'undi mama wari utwite twari turi kumwe noneho birangije baraza barareba ubwo hari umukecuru ngo utuye hafi naho ngaho ujya utanga imiti nyine y'abantu baroze ubwo mama Makeza yahise afata moto ajya kureba uwo muti barawuzana baramusiga no mu ndamuhamagara bita Mastera araza we n'umurokore aramusengera no bamusiga ibintu ku mubiri bya bintu birivuga ko kubivuga bari bo n'impamvu yabyo yego mpari ndi kubyumva yego abantu bari gusenga mu magasenga kamaze se muramushaka hige barakubwira ati se kubera iki mudafata nyina ati ka nyina wagakura hehe ko gahora kagiye ko gahora gasenga wagakura ngo dushaka kumubariza ku mwana ubwo birangije bamaze kumusengera uwo Makeza arambwira ati rero nagwa murarana wowe bimeze gutya reka mujyane mu rugo uwo mwene nyina aramvuga ati rero ati nanjye napfushije umugabo nanjye amaze kumuroga ibyo by'uburozi byo ndabizi ndabaherekeza utarajya kure ibyo bintu narabyumvise bivuga yego kuri ubu ngubu nk'ibyo ngibyo kubyumva bihita bingora pe no kubyinjiza mu mutwe wanjye ngo mbidijere biranga yego mu by'ukuri ibyo bintu narabyumvise yego byazaga mu ijwi ryande ryari ry'umuntu ni umwana wavugaga se byacaga mu kanwa k'umwana byacaga mu kanwa k'umwana ukumva ijwi se risohoka ni iry'umwana wawe
ryabaga ari iry'umuntu mukuru wumva ari nk'umuntu mukuru nka kwa kundi ngo bashika umuntu kwa kundi ngo bajyanye umuntu ahantu kumushika kuri nyine baba musengera bikavuga birabyo bidamira nyine bikamuvugiramo wenda ijwi ntabwo ari ry'umukobwa wawe ntabwo babihuriye gusa usibye ko bimuvugiramo yego noneho baramujyana baramuraranye iryo joro bamuha umuti yararuka ijoro ryose aho ngaho uwo marambwa ati rero genda ntabwo umeze neza ngenda murarana baramuraranye bamuha mu gitondo tujya gusenga tujya kuri uwo mugabo bamwita David tumaze kugerayo batangiza amateraniro twagiye nk'abashyitsi umuma wahasengeraga yari inshuti yacu yaratuye mu Nzove noneho arasenga bigeze igihe cyo gusengera abantu harimo n'undi mwana yabanjije undi mwana aravuga ati se uyu mwana ni uwandi ndavuga ni uwanjye ati se iyo umurebye ubona ameze neza ndavuga mbona nta kibazo ati uyu mwana bamujyanye kuzimu ati uyu mwana baramutambye bamujyanye kuzimu yego ahita asoza amateraniro abwira abari bari aho bose aravuga ati rero ntimutahe ndashaka ko dusengera uyu mwana bose abanyamasengesho barasigaye n'abarimu n'abinginzi bose babunama ku mwana baramusengera bamaze kumusengera ntungurwa no kumva birivuga noneho wa muntu wamuhaye igikoma aba ari buzamo mu ijwi yego rijye neza yego biva mu kanwa k'umwana wa muntu wamuhaye igikoma ati se muramuhora iki muramubaza iki ati nyina ati niki ati dushaka kubabaza nyina niki ati se nyina batweke ati nta na kimwe atari ku uyu mwana azi ubwenge azamukiza azagira gute nyine ibintu byinshi cyane ndavuga se uyu mwana ukina mutoya nyine ukiri mutoya azankiza ngewe aho ndi kujya ntabwo ngende kujya aho bigomba kuzamufasha ahubwo ari ngewe ariko mbere yaho nigeze kujya gusengana ubitanya byondo byatangiye nge ndota inzozi ndota nambaye inifomo nawe yambaye turi kwiga mu ishuri rimwe noneho umwarimu ari iruhande rwacu ndamwese kuri kumwe ngo twigane yari ngewe wamubyaye ari mutoya kuri ngewe urumva turi bwigane gute ngucara wige ngo murigane ariko mbona we afite amakayi nge nayo mfite umwana amagara umushuti wanjye bita Ernest ndamwana René narose inzozi ariko iwanjye cyonze cyo bigiye gutema kuko iyo ikintu kibi kiri bumbeho byanze bikunze nge ndabimenya arambwa ati rindira turebe noneho njya Nyabyondo nkahura n'umwana ukina mutoya cyane w'imyaka nka 17 arambwa ati wa mukobwa wa tusenge atusenge mbonye urugamba iwawe rukomeye aturugamba rukomeye atusenge atari kumara arambwa ngo wize imbaraga z'umutima izabana nawe bizagenda gute n'uwo muhungu twari kumwe na nyuma yaho tenajya gusenga ku rusengero rwacu atariko usenge kuko urugamba rurakomeye ati kandi ugiye kunyura mu rugamba rukomeye kandi rutari urw'igihe gitoya ndibaza urugamba ko ntari umusirikare ngo ngiye Darifuru ko ntari umupolisi ngo ngiye mbese birancanga ariko ndavuga kubera ko yavuze ko izabana nanjye reka ndindire ndebe nibwo ibyo by'umwana byaje kuza tuvuye aho ngaho gusenga kuri uwo mugabo aramusengera birivuga aho babikura n'ibiki byose turataha tumaze gutaha urumva byatangiye mu kwezi kwa kabiri turataha tujya mu rugo nkabana nawe ariko ibintu bimeze nabi umwana ameze nabi noneho byageze aho ndamubura uramubura yego umwana akajya agenda nkamubura yabaga mu irimbi umwana wawe se yego gaho hari abahamba abantu akaba arimo aba ajya wenda hashira nk'iminsi nk'ibiri akagaruka ariko najya gusenga Imana ikamwa ngo yego hari byararagayo Imana ikamwa ngo ntabwo uzigera ushyingura ntuzigera ushyingura umwana wawe cyangwa amarira imunzu hasohoka amasarike kuko apfushije mbana n'ibyo bintu kurumva nta kintu nari gukora nta kintu nari kurenzaho ndatuza maze gutuza umwana akajya agenda akagaruka noneho urumva we kwera ari umwana uzi ubwenge ibyo byose byamubaga agashaka no kujya ku ishuri yajya ku ishuri bagere mu ishuri akagira n'inzara zigeretse kuri ku nzara ze zindi afite hari tucamo we noneho hazaga izindi hejuru yize rero muri class n'abanyeshuri bakabibona nyine akamera nk'umuntu udasanzwe wenda nitubona akanya
uravugisha ati cawe akugura uko nawe yajyaga bibona we yari yarumiwe ariko amahirwe yego aramfasha cyari n'umusore gira umugisha aramfasha ibintu byose akabyihanganira noneho iminsi inzara nkazazi tujye tubona ku mavampires noneho yageraga mu ishuri bigahita bigira gute ziyomekaho izindi nyine akanahinduka ntabe wabona bikaba byara binini yego Jesus Christ biba ku kigo yagera no ku kigo n'abandi bana ntibongere kwiga mbese bikaba akajagari ku kigo mbese iyi nkuru yanjye wamugani ngo ni inkuru yanjye naho ntuye hose ntawe utaramenye iyi nkuru yanjye ariko ngomeza kwihangana ndatuza mu kazi mbabwira ikibazo nagize bampereza iminsi ya konji muri iyo minsi ya konji byamaze igihe kinini umwana umwe akajya agenda nkamubura akagaruka igihe yashakiye haza umumama umwe bitaga mu Marafati nawe bari batuye Gisenyi barimuka ku bantu bimuye aho bitaga ku masozi bava Karukogo aho bitaga Karukogo noneho arambwira ati fi ati nanjye wanjye bari baramuroze n'umusiramukazi ati bari baramuroze ikiyongoyongo mu nda ati ntabwo uyu mwana wamurekera gutya ati reka mukubita umugongo mwerekane tumujyane ubwo aramuheka amaze kumuheka yaragiye kunyereka aho basengeye ubi yego aramuheka none tujye gutega moto bimuvugira ngo nimutega moto ngo ndabakoresha impanuka bimuvugiramo moto ntabwo twabaye tukiteze tugenda n'amaguru noneho yabona imodoka agashaka kwikubita mu modoka agashaka kuducika kuba afite imbaraga nyinshi agashaka kujya hehe mu modoka mo imbere yego turagenda tugeze kuri uwo mupapa aramusengera aratubwira aramusengera arasenga turataha maze gutaha ngera mu rugo tugumana gutya ariko umwana bimeze nabi cyane ubwo urumva kurya ntabwo yaryaga n'ibiryo byo mu rugo wagira ngo bari barabisetinze nk'ibiryo byacyo amaze kwara tugiye kurya agahita araba agahita agenda nka gutya akaba aragiye gutya akaba arahwereye aho azatsimbukira akamwa ngo mango yango bampaye inyama z'umuntu upfuye maze iminsi nk'itatu upfuye ngo nizo nariye kurya mu rugo ntabwo yaryaga mbana n'ibyo bintu yumva akakubwira ati bampaye inyama z'umuntu upfuye nizo nariye akanga ibiryo byawe mu rugo ntabwo yaharyaga wumva umeze ute fi ni igikomere gikomeye cyane nanjye urumva byangezeho bingeraho nanjye kurya ntabwo byakundaga byagezeho nyine birananira ariko ngewe kuko nzi icyo kwihangana icyo ari cyo hari ibyabibanjirije imbere yo kuba ingibi biza hari ikigeze kumbaho 2018 cyo cyarurangiza nicyo kintu bura mu buzima nta kintu giteze kuzaba ngo kizambabaze cyarusha icyo ngicyo cyambabaje gutyo uraza kugitubwira ntacyo dukomeze gukora noneho birangije ndavuga rero ibintu nagomeza kubyihererana umwana ashobora gupfa mama akajya muri manka kuko papa nagashaka kumva ko mama ntabyo yarazi mpamagara mama ndamubwira ariko mfite ikibazo gikomeye Gasaro yararwaye bimeze gutya na gutya waza ukandeba papa yahise amwohereza araza amaze kuza noneho njyewe ntabwo byambabaje cyane kuko njyewe ibyanjye ni umuhamagaro wanjye ahubwo nuko mama yawe yabonye ibyo ntashaka kuko amaso yabona numvaga ko wenda ngiye kubona ibyiza nawe nkamunezeza rimwe rumva angana n'umushuti wanjye kuri telefone we n'umupasiteri arambwira ati fi ati rero mbonye ugiye kurira amarira menshi ati kandi n'Imana imbwiye ati kandi fi ndabibonye ati muri no minsi witwararike mbonye ugiye kurira amarira ati kandi Satani arakugerageje ati rwose arakomanze yinjiye no mu nzu njye rero Imana ivuze ndabimenya mu wenda mu gihe maze mu gakiza yivuze ndabimenya naratashye bamwita Claude naratashye mu Munyacyangugu naratashye nubwo nakuyemo n'imyenda y'akazi nahise ndyamana nayo n'imukandara ikintu nakuyemo n'ishati yo hejuru yonyine mpita ndyama mbwira ndabaza mama se mama nta kintu hano uri bukenere uwo ushobora kumbaza kujya kunca numva nshaka kuryama ntashaka umuntu uza kumvugisha arambwira ati ntacyo nahise ndyama hari saa 11 ndaryama nakangutse saa 3 none mu birenge byanjye numva umuntu urimo kunkabakaba numva umwana ari kwanaga ndahaguruka ndamusengera ndasenga noneho birangije bimuvugira mu ngumva imyenda turayitwara n'inkweto ze turabitwara nta kintu na kimwe arongera kugira muri iyi nzu ndavuga nimbibwira abamama mu Katolike
ntabwo azi uko Imana ivuga, nta nubwo azi uko Imana ikora. Njye ntabwo narere mu muryango w'abantu bakijijwe, agakiza njye narakihigiye, tunaragakobokeye, naragahize. Nanga kumubwira, ndamubwira ariko ma wihangane ibiri buze kuba. Ariko n'abakatolika baba bakijijwe, atubanze tuhakosore. N'abakatolika burya turakizwa. Nabo barakizwa, ariko bitandukanye no mu barokore uko basenga. Bavuga ahubwo wabanaga n'umuntu utari umurokore, wowe uri umurokore. Ntabwo ibyo birokore cyane yasanga abizi. Noneho ndangije ndamubwira mama ibyo uribone muri uru rugo ubyihanganire, kuko hari ibyo uribone bidasanzwe, kurumva ko ngera makuru nari maze kuyafata maze kumusengera. None birangije nka mu gitondo asanga inkweto ze zose zagiye, habe na rumwe ko dufite akabati k'inkweto asanga zose ziba zagiye, n'imyenda yose ntayo. Ibyo bintu byabaga hari abantu, ntabwo ari ukuvuga ngo ni ibintu byabaye ngo njye nawe turi babiri, habaga hari abantu. Ati noneho ibyaha ngaha nagahuma munwa, njya ku kazi, mbyuka njya ku kazi ndataha. Ariko icyumweru numva musaza wanjye arampamagaye, ati biti ni byiza, yari ahantu ku masomo, ati sawa mpagaye mbere ko gushaka, ndamuhamagara. Ati ibintu bibaye aha ngaha ntabwo ushaka kumva ibyari byo, ntibigenze gute? Ati umwana njya kumushyiramo za nkweto yajyaga ajyana ahantu ngo azambare, none ziragiye. Ati yarajya gushyiramo ikirenge ziba ziragiye. Muzibona mwari muzifite mubona agiye kuzimwiyambikira we nyirizina, ziba ziragiye. Azifite gutya bye mu ntoki, kuri ubu ugiye gushyiramo ikirenge, ziba ziragiye. Arambwira ati noneho ibyo mbone aha ngaha nagahuma munwa. Bampamagaye mama bita Jeanne, ndamubwira rero genda undebere mama mu rugo, umufashe agasaro mumujyane ku rusengero ahantu bita Nyarurama. Aragenda nta nkweto, n'imyenda yose yaragiye. Ndangije bavuye ku rusengero, nanjye ndataha nimugoroba, nibwo nahise mfata konji nanjye ntangira kumwitaho. Turasenga, rimwe haza umunyamasengesho, hari umushuti wanjye w'umunyamasengesho bitaga Roza. Ndamubwira ni Roza, urugamba rurankomereye, ngwino mu rugo usengere umwana. Atuye hehe? Ikinyinya. Araza, amaze kuza ndateka, maze guteka akinjira mu nzu muri salo, akipfukama nyine ngo dushime Imana ko ageze amahoro. Arambwira ati ariko mbonye Imana ikurinze mageragere. Nta kindi kintu aravuga, nyine akipfukamye ari gutya. Kumbe mageragere avuze mu minota 2 nari mbonye kuba nyegiyemo, umwana yagiye mu cyumba ahita yitera icyuma mu mutima. Yes. Yego. Yitera icyuma, yego. Afata icyuma akitera gutya mu gatuza. Ubwo ntari mama, hari ngewe n'undi witwa Fani. Noneho umwana wo Fani yari umwana mutoya, wonorani afite nk'imyaka nk'itatu cyangwa ine mwaho ngaho. Noneho akageza agafata mama we gutya, ngo mama ngo kasaro ko hatamyenda. Ubwo we amubonye ahantu agaramye, yamaze kwitera icyuma mu kindi cyumba, ngo mama ngo kasaro ko hatamyenda, ngo mama kasaro. Noneho twebwe ntitwabyitaho, turi kuganira. Noneho umutima urashidutse, ngo ariko ibintu yahereye kare, ariko umugabo twagiye mu cyumba dusanga umwana aragaramye n'icyuma yakiteye. Gigica umupira ari yambaye, ariko nticyamugeraho imbere. Ntiyamageragere bambwiye yarishe. Ndatuza, ndabyihorera, mbana n'icyo kigeragezo igihe kitari gitoya, ariko nsenga. Noneho rero rimwe bamuhereza ji ngo aze kuyimpa, yari irimo uburozi, nyine ayimpe nk'imvi, yarimo uburozi. Umwana yizanye ayishyira munsi y'akabati dushyiramo ibyombo. Noneho hari umukobwa witwaga Agnes wamunsigaranaga, nawe ari umunyamasengesho. Arambwira ati siko njya kuzana ibyo ku kazi, nkuzane n'iyi ji, ntiji bwoko ki? Atari ji hano ya Coca, kuko njyewe ntabwo nari nsigaye n'ikintu mu nzu, kuko njye nari nzi ibyo mbana nabyo mu nzu. Niba atari ibyo njye ntetse ko kamwanya n'inkicaye aho ngo mbiriraho, ntabwo nabikoragaho. Arangije arambwira ati, ndamubwira nti iyo ji yizane Gasara ataza kuyinywa, ntikare ntumubwire nabo uceceke. Arayizana, ntashye mvuye ku kazi ndayigarura. Ndamubwira se Gasa, iyi ji yavuye ngo niyo bampaye ngo nze kugwa, ariko ngo ntuyinywe. Ntuyinywe? Ntabwo ndi buyinywe. Noneho rero birangije, uwo mama bita Makeza arambwira ati fi, hari umuntu wambwiye ngo umwana yamuzanye amafaranga 500 ngo azajye ngo anywe y'icyayi, ngo kandi ngo numurokore, ngo yarabimbwiye, ngo ndamaze ngo mbese kuki atabikwibwiriye. Noneho mama arambwira ati rero haguruka tujye kumubaza impamvu umwana yamuzanye amafaranga ntabikubwire. Kumbe wo nawe muri icyo Kigali nabagize gute arimo. Noneho turagenda,
ngo hari ahantu bari gusenga, tujya turakomanga turinjira, n'umwana wari imbere turicara, ati ni karibu, ati se mwari muje gusenga? Nabwo njye nta gahunda mfite yo gusenga namwe. Ikintu nje kubaza, ndashaka kubaza uyu mubyeyi, amafaranga umwana yakuzaniye ryari? Ngiye ko iwanjye ko umwana akunda igikoma, ko mba mfite ifu y'igikoma, uwo mwana amafaranga kuki yakuzaniye ntumbwire, kandi uri umurokore mugenzi wanjye nyura hano buri munsi ntumbwire. Ngo yarayazanye, ngo ariko ngo mburanga ukuntu, ngo mbikubwira n'iki azana ibintu by'amanyanga. Umwana ndavuga ariko reka niba ari umwana reka dusobanure uko byagenze. Arahara arahibereye, aravuga ngo wowe waranjyanye ngo njyana mu cyumba cyawe mu nzu hatabona, urangije umpereza amata, umaze unyunama hejuru uzana ikiganza cyawe, hahita amanuka ibintu bimeze nk'umukororombya. Ati nari ndi kukureba ibintu wari uri kunkorera, ngo umaze kubinkorera ngo niho nahise ngo n'ubwenge nkumva ngo mbaye nk'umuntu w'igicucu. Ngo umereza n'amata, ndavuga ngo ndayahaze, ngo ugomeza umereza andi mata urayampereza. Ati twari mu cyumba iwawe. Kumbe bifitanye isano. Mu gihe turi muri ayo magambo ari kuvuga gutyo, umwana yahise yurira ameza, baramwadukira, baramufasha. Bira bintu by'ibidayimoni biba bifite imbaraga byatari, abaramufasha aramusingira. Tubona tugiye biwenda ibintu byaho hantu bari tugiye kubyangiza, ndamwinginga, ubwo naramufashe kuko mfitemo n'amafoto hariya, turamuboha nyine, mubohera gutya inyuma, mubohera inyuma, ndamufata turamugira nyine, ariko ayamubise umugeri wa muno gutya mu kiziba cy'inda. Uwo mama yahise asohoka ahita agenda, ibyo gusenga babivuyemo. Nanjye umwana ndamuzirika ndamutahana. Bivuze ngo mama nubwo yasengaga nawe bifitemo uruhare cyane, yakoranaga n'ikuzimu. Yego. Noneho umwana ukumva akubwiye nk'umuntu runaka, ngo mango kandi ngo aho ngaho ngo mu nzu aho ngaho tujya tungungu bari jya bapfuye nk'umuntu, ngo ngenga munogoramo amaso, ngo cyangwa ngo bakabigira gutya na gutya, ngo kandi ngo na mukecuru avugamo n'umuntu kumva uramuzi, ngo kandi nawe tuba turi kumwe, ngo maze ngo ajya n'uduhinja, ngo turaduhinja twapfuye. Urumva rero umwana ubu bivuga babizi, baba bahuye nyine baba biziranyeho. Nuko bahurira hise mu mwuka, bahura mu gonda muri iryo rimbi bajya bagarimo, niho wenda bahurira. Imyuka mibi ibaho, imyuka mibi ibaho. Komeza nubwo birangije yego tuba turahavuye. Ndavuga rise mbazo ndagenda namubaza, ndavuga nti iyi ji ko yavuye iwawe wayimuhaga ngo ayinzanire, njye wari imuhaye ngo ayinzanire ngo nyikoreshe iki, mwayipfunduye? Ngo yangwe iwanjye ngo nta ji zihaba, tugende iwawe ninsanga muri butike yawe nta ji irimo ya Coca. Ubwo nanjye mbihanirwa. Ubwo ni fanta ya Coca ahubwo. Yari fanta ya Coca birayiraye mu gicupa. Ngo yangwe urabona ngo niki? Ndavuga nti rero niho Imana uwo mukore azabahemba. Ariko nubwo ngubwo uragaragaye, twahise dusoka njye no mu makeza n'umwana wanjye turigendera nyirinzu, uwo ngo aho yaraje gusenga tumusiga ngo turigendera. Iminsi baye aho ngaho iricumye, iminsi iricuma, ariko ari bibi bimereye nabi. Turangije rero tuza hano i Kigali, mpamagara umama w'inshuti yanjye bita Denise, ndavuga ni Denis, rero mfite ikibazo kinkomereye kandi sinagumana n'umwana umeze gutya ahantu bamuroga. Kandi noneho ibaze umwana ajyaga guhura na bamwe muri abo bantu, agahita bikubwira kandi uwo utaranababona ari no mu mwijima, agahita kwita ariko mama tugiye guhura na runaka, sinshaka ko duhura nawe, wowe utari no kumubona, ariko akaba yumva ko bagiye guhura kandi ko ugahita ubona koko nibyo turahuye. Mba ndaje tuza hano i Kigali, tuza ku mama w'inshuti yanjye bita Denise. Noneho rimwe tujya gusenga, ubwo uwo wasengaga ni pasiteri wanjye bamwita Siliveri, n'uwitwa Denise niwe wayobораga amateraniro. Noneho mujyana tugiye gusenga, ntabwo bari babizi ikibazo mfite, naramujyanye gutyo gusa ncecetse, ariko mvuga ngo ngiye kuzamujyana kumuvuza mu Kinyarwanda. Ndavuga rero ngereka njye gusenga, Imana nibinyemerera ngo mbe mujyane mu Kinyarwanda. Ariko gihe mbere hose twari turi gusenga gusa, tugenda buri munsi tugenda nyine babifuzaga ko nyina mpaka nkakina koko hahandi nsaba n'uwo nimye. Noneho Denise yarayoboye amateraniro, avuga ngo ngo umwana we mbonye baramwangije baramuroze, ngo kandi yarozwe n'abagore batatu, aranshushanyiriza ABCD, arambwira urumva we ntiyarazi iyo biva n'iyo bijya. Aramusengera ati kandi abagore gutya na gutya, ati harimo umwe ugira gutya umeze gutya na gutya, ameze gutya na gutya. Kuko abivuga numvaga, narabyumvaga kuko ntabyo yarazi, yarambonye aricyo ntiyarazi ko n'uwo mwana ari n'uwanjye. Baramusengera, turangije tujya kwicara. Pasiteri wacu amaze kwinjira bakimwakira, kuko bamwakiraga nyuma,
umwana bisa nk'ibimufasheho aravuga muzane aramusengera aramubwira ati uyu mwana atari kurogwa n'abagore batatu urumva kandi uwo Denise abimbwira umushumba ntabwo yari ahari aba arabimbwiye noneho ikintu umushumba yongeyeho nari nsanzwe nzi ntawe ubizi ko mbizi aravuga ngo kandi ibindi abirira ku ishuri afite umwana ubimushyiramo ku ishuri kandi koko niko kwari ukuri aramusengera ariko aravuga ngo fi ngwiri niryo shuri ryanyu mugiye kwiga kuko iryo rya mbere ndyiga naribaga kuri urwo rusengero rwacu iryo shuri ndyiga nawe yarimfashijemo umushumba twaragendanaga ishuri ubu ni ikigeragezo ikigeragezo nuko ariko nicyo nacyo cyagiye kubana bw'Imana yambwiye noneho birangije barakajya hari amasengesho y'iminsi nk'itatu ku rusengero nkajya mujyanayo buri munsi noneho ari nimugora amasengesho arangiye urabona hano Nyagatovu kwirimbura hazi yego urahabona aho kwirimbeho riri twari dukomeje imbere dutashye arambwa ngo mango ndashaka yuko ngo ngurire irindazi ngumere ukangura n'ikigori ari umwana ubimbwira ndavuga kubizi ko amafaranga yanshizeho ndabikugura amafaranga nta mafaranga mfite ngo mango ndi kukubwira ngo urangurira ngo ikigori ngo nirindazi ndavuga na amafaranga mfite twegera imbere gatoya twegera nk'imbere ho gatoya urabona bize munsi yaho y'isoko ukomeje nka gutya hari akayira kari imbere gatoya hariho akavuye gropima kagwamo hagati mu gahanda kagataka umwana ngiye kubona mbona arahagaze asa nk'unteye umugongo arambwa ngo aryama ngo nta mafaranga ufite ndamwe ngo nta birenze ngo ndaje mbyigurire niko byumva antera umugongo amaze kuntera umugongo arifora sinzi ibintu yavuze ngiye kubona mbona arambuye gutya ikiganza amafaranga abaguye ku kiganza urumva arageze kuri rwa rwego agira imbaraga zizana amafaranga ibyo bintu ni ukuri niko kuri ko abagenzi bajya mu ijoro kuko namushumbanye nabimubwiye bimaze kuba ko kamwanya direct amafaranga abaraje ndavuga se ariko abona ko ngize ubwoba ariko nihagararaho ndavuga se amafaranga uyakuye ngo mvuye kuyafata ngo muri cya cyumba ngo cyo kwa wa mu mama waramuheje we yavuga ngo yamuhaye amata ngo amushyira akaboko k'umukororombye aravuga ngo nimanyakuye ngo ariko ndavuga se ko baguhaye makeya wazanye nande tukagura je ariko mfite ubwoba ndi kwihagara kugira ngo nyine atabona ko mfite ubwoba ndavuga ntinyongorera hano twari twaharenze turi imbere aho hari nko mu saa 12 yego z'ijoro nyine twari tuvuye ku rusengero rwacu urumva abazabone no nkuru barabizi kuko ku rusengero bamusengeraga bahari bareba noneho arangije ndavuga nti se wanyongorera ukambwira umuntu yaguhaye mubwira buhoro ngo ariko mama ngo nawe urasetsa ngo bose nguri kumbwira gutyo ngo uzi ngo nagwa ari kutwumva ngo bari kutwumva nta kibazo ndanga saba bwe bakagwa nayandi ukagura naje ngo ya ngo niyo noteri ngo yacuruje yonyine ngo bindi n'ibiceri nuko turazi mu by'ukuri iki wumva kubana n'umwana wawe cyangwa wumvaga warabanaga nyine ni ikindi kintu ariko nanone kubera ko uri muri icyo kigeragezo ukihanganiramo kandi ntihagire ububwira nta wundi wakigufasha nta wundi wakigutwaza arabigura kuri butike yaho hirya gatoya arabigura ibigori ho twabiguze ku kaso kantu rwa Butare yari amafaranga afatika se cyangwa yari 500 arambwa ngo niwe ngo asanzemo ngo yacuruje ngo yandi ni ibiceri ngo nago byuzuye ngo inote zindi yagiye kuziranguza urumva wagira ngo bafite ukuntu baziranye noneho agurira indazi arambwa ati mangaho ryaho ndamwe ya subizwa n'amasengesho kandi amasengesho ndarangiza saa 2 z'ijoro ngo ambwira ko ari ubwo bugize uko anse kuko ngo avuze ko ari ubwo ndamwe oya subizwa ngewe ndi mu masengesho se njya nijoro turagenda dukomeza imbere tugura bya bigori uko yabyifuzaga turabijyana naho twaducumbize kuri mu mashitange bita Denise turahagera mubwira ibyambayeho ndangije yarambwa ati reka tubituze twurebe ibyo byerekeza ariko mama n'umwana mwiza n'imfura y'u Rwanda yantwaje umusaraba nta muvandimwe wanjye wabimfashije kandi barabimenye nta nisano tugirana ariko yishyiraho umusaraba none umwana yararaga niga abana be mu ijoro hagati akabyuka akabaniga kuko nanjye bigeze kumuhereza gahunda kugira ngo ntere icyuma yego kuko njyewe yaje no kukintera neza turebana noneho turaryama buracya nka mu gitondo ndi bujye gusengera ahandi ndavuga rero maze iminsi ntaryama reka mujijishe mushyire hanze n'abandi bana bakina ndebe ko naryamaho gatoya
tubona uko tujya gusenga njye mushyira mu bandi bana mu mbuga ndazenguruka mpita njya mu nzu njya kuryama kugira ngo ndebe ko naruhuka akanya gatoya noneho kubera ko sinasinziraga nyine urumva narahahamutse ndyamyeho ngaramyeho gake nari ndi kuvugana n'umudamu bita Germaine kuri telefone umugore wa Ganza ndi kumubwira nti nyaboneka nsengera umwana ameze gutya na gutya yarinjiye afite icyuma kinini cyo muri urwo rw'icyuma umwana aza buhoro muri icyo cyumba ntago habonaga noneho ariko ngenza nk'usinziriyemo nari maze kugana n'umudamu nsa nk'umfasha agatotsi gatoya none umva n'ikintu ikintu kimeze nk'umuyaga kinyuzaho nka gutya mba ndakangutse nkangutsemo nibwo yaje afite icyuma agendera ku kibambasi yakizamuye agiye kukinkubita mu nda umukobwa wawe yego uwo wumva ungana gutyo w'uruhinja ungana gutyo arakizamura agiye kukinkubita mu nda nibwo aravuze ngo mu izina rya Yesu mba ndamufashe mba ndamucakiye ndakimwaka ndasenga ndavuga nti Imana koko ibi bintu nzabivamo kugeza ryari urumva yitwara gute se icyo gihe umufashe ukuboko umwana yitwaye gute twararwanye kubera ko afite imbaraga nyinshi twararwanye ariko agera aho arakirekura ndagenda ndakibika mpita mpaguruka ndanamutegura turitegura tujya gusenga ngeze ku rusengero uwo Denise aramubwira ngo fi Imana yagukuyeho urupfu rukomeye kati kandi rwari ruhari peserike yari hari kandi uko byari nabyo yari kukinkubita mu nda nkaba ndapfuye ariko ntiyakinkubita mu nda nkuko byari bimeze ariko njyewe uko urumva mu nzu yahoraga bimpusha buri munsi ariyo gahunda bamuhaye noneho birangije iminsi iricuma icyo geragezo mbana nacyo ariko ndasenga noneho rero rimwe mpamagara umushuti wanjye bitaga Vincent ndamubwira ni Vincent ndagushaka kuko noneho nari ngezeho numva naniwe ndushye kugeza naho abo bantu baje kuntera no mu kazi yego bafata uwo hanze hari afite message namuhaye uraza kuyibona noneho numva kwihangana birananiye mpitamo ikinyarwanda umwe muri bo arangije arambwira ati ngiye kuza arambwira tuzi ikintu kigiye kuzakubaho atugiye kuzara amararenza yo warize ariko kubwira se ari umwe muri abo ubimbwira nanjye ndamusubiza nti niwumva naraguye ntagisenga aho uzaba unshoboye kandi ntabwo uzigera ubona amarira ku maso yanjye ariko nashyinguye umwana cyangwa napfushije ntibyo bintu ntibizabaho Imana ya Saduraka Meshaki na Abedenego iyo yabanye nubona mpfushije uzamenye ko mu ijoro nta Mana ibayo birangije iminsi iricuma mbaye aho ngaho mpamagara Vincent ndamubwira ni Vincent ndagushaka ushaka n'undi muntu w'umugabo ndabashaka hari icyo nshaka kubabwira Vincent ntabwo yigeze ntenguha yaraje n'umuntu duhura Nyabugogo mva mu rugo duhura Nyabugogo hari ahantu haba umusozi muremure ndavuga nti turazamuka tujyayo ndabona ni Vincent ikintu kinzanye hano ni ikintu kimwe ariko nari naniwe cyane umva umwaka wari ugiye gushira icyo kintu mbana nacyo ndamubwira kandi urumva ngo n'igihe cyo kujya mu kazi nacyo cyari cyarageze kandi mama nawe yaratashye ndavuga nti mbariza Imana icyaha naba narakoze mu buzima ni ikihe cyaha naba narakoze ntihannye byibura bituma Imana inkora ibintu bimeze gutya niyimbarize iyakugize umugabo uyimbarize yego we no muntu babaga ndabwo n'abagore bagira akajagari kenshi ariko ntago yagusuzugurira umugabo mugenzi wayo nta nubwo yagusuzuguza mu maso yanjye nahise nigaramira aho ngaho no mutipe barasenga arangije aramubwira ngo fi ngumva ukuntu Imana imbwiye Imana irambwiye ngo ibiro biruzuye twese tunataha nta n'ikindi kintu twakurikijeho ibiro biruzuye ngo ugiye ku munzani ngo ibiro biruzuye ubwo nyine bishatse kuvuga ngo narageragejwe igipimo nyine cyo kwihangana nyine ubwo nyine ni nko kuvuga ngo ikizamini ndagitsinze rero aza mu rugo aje kumusengera twari mu rugo ngewe na mama n'abandi bantu bari bahari n'uwitwa Jani n'uwo hari abantu bagera nko muri 6 noneho birangije umwana ajya hanze avuga ati numa nshaka kujya hanze ko hano hose yajyaga twaramukurikiraga agiye hanze yambaye agaruka atugeze imbere imyenda bivuyemo yose barayitwara ibyo bidamana birayitwara sigara yambaye ubusa birayitwara asigara yambaye ubusa buri ibyo byabaye mu rugo hari abantu no Vincent nabona ikiganiro azaza bishyire muri comment cyangwa n'uwo Fani nawe nabibona azabishyire muri comment abantu batagira ngo nukubeshya
bimukuramo imyenda bigira gute birayitwara birayijyana asigara yambaye ubusa buri bajya kwishaka hanze muri tuwarete ndabwanirwa ibyo murimo ntabwo mubizi nyine ubwo byarangiye imyenda barayijyana barasenga ubwo namushakira utundi twenda dukeya cyakora umugabo aradusengera duteraho n'amazi y'umunyu ndavuga ngo bari kubona ikintu ugira gute yambara noneho iyo bari ku ishuri bakamubura gute iyo bari mu ishuri muri classe bagahita bamubura nyuma aho yazazira akavuga ngo baje abantu bara mu safuriya baranjyana ngo wari yapfuye umuntu ngo nanjye bari banjyanye ngo tujye kumugabagabana yego ku ishuri iyi ni telefone yawe yego ushaka kumenya nimero y'uwo mwarimu muhamagare tica umubaze ngo mbwira ubusobanuro bw'ukuntu Gasaro ishusho y'uko Gasaro ameze ku ishuri nzi ko mubaza ntacyo niba ni mwarimu se mu by'ukuri ni wamwigishaga na Vincent nawe uramuhamagara umubaze muraho neza muraho ni amahoro muri mu kazi yego okay ngenda umunyamakuru nitwa Rweme witwa Rweme yego ndi kuganira n'umumama witwa Bonheur mama Gasaro mama Gasaro yego uramuzi mwebwe mukora iki se mu busanzwe mbere na mbere sura umunyamakuru ukorera mfite ikinyamakuru cyitwa Inkuru Yanjye ni channel yawe yego okay ngende umurezi okay wenda ntabwo tuza kuvuga twaganira kuri telefone gutya nta kibazo kuko ndashaka kubaza ku by'uwo mwana wenda ko numvise wego byasaba ko wampe iminota kuko ndi ubundi muri classe ariko mu minota nk'icumi 15 nabamugotse tukavugana neza nta kibazo byari segonda rimwe byari segonda rimwe ntago nakurenza iminota 2 watuma bimfata ndaje ngo yihamagarire wenda nta kibazo mu minota nk'iki saa ntacyo okay uyu tica we yabonaga byinshi birenze n'ibyanjye umwana agashaka kuzana ikayi urumva haraho byageze mama ajya kumusobanurira ati rero hari igihe bishaka kuzamukuramo imyenda ku ishuri ari kumwe n'abandi bana uzagira nyine ibintu byose nubwo yararwaye gutyo yifuzaga guhora ari mu ishuri aramubwira noneho ikintu cyamfashije Imana igiharuje umuntu inzira ahantu hose urumva uwo mwarimu we yaramubwiye ati nakubonye ndagukunda mbona uri umwana mwiza kugira ngo Imana imukoreremo azantwaza umusaraba urumva njye ntabwo nubatse nta mugabo ngira aramfasha turaganira mubwira ko umwana mubana njyenyine n'ibiki byose aramfasha noneho yabonaga byinshi birenze noneho n'ibyanjye uwo tica n'ibiki yakubwiye se wenda yabonye mu gihe ataratubonera umwanya tica hari ukuntu yaje afite ikayi ati ibintu byarimo muri iyo kayi ako ka mwanya urumva iyo kayi ntabwo njye yari njye wayimuhaye yaje urumva yari yagiye kurara kwa mama wanjye mukuru bamutwara saa 10 z'ijoro baramujyana aratubwira ngo bamujyanye mu isafuriya ukuntu yaje ameze n'iyo kayi n'ibintu byari byanditseho handitse amazina y'umumama umwe muri abo ngabo mu bamuhaye icyo gikoma uwamuhaye icyo gikoma araza aramubwira ati se noneho ticara mu magati se noneho ni umwana nabonye noneho ni ibiki ndamubwira ticara wo mujyane buhoro ujye umuganiza buhoro ntumubwire nabi byose azajya kubwira uko ibintu byose bihagaze aramubwira ati ngewe banjyanye mu isafuriya banangaruye mu isafuriya batekamo ati niba banjyanyemo arangije ticara agomeza arihangana noneho kugeza hari abana biganaga barari kunsobanura ukuntu ku ishuri nyine mu biryo hari umuntu batagishaka ko babahurira ku biryo noneho umwana umwe mu gihe ari kumbwira turi kuvuga izo nkuru uwo mwana yahise ahwera uwo mwana nyine biganaga
bagari batatu bazaga kumureba, umwe muri bo arahita ahwera, arahwera icyo kiramurenga. Ubwo nari kumwe n'abandi bana nyine bigana, tumumena amazi turamuhungiza. Noneho aho azanzamukiye ngo none se ngo kubera iki mwese mwambaye imyenda y'umutuku, ngo kubera ngo runaka, nyine avuga uwo mwana ngo maze ngo runaka ngo ayisaza ngo amfata ku munwa ngo nagashaka mvuga ibyo bintu. Urumva umwana umwe muri wa mudamu yego aravuga ati mu ishuri ati uwo mama yajyaga kuza bose ukumva agasera avuga ngo runaka araje, ati kandi twese turi muri karase nta muntu uri kureba hanze, ati n'umwana agahita avuga ngo ukabona umwe arasohotse, wa mwana w'umuhungu arasohotse, gasore asigara mu ishuri yakwinjira bakarwana ntagahita amusanga hanze. Urumva n'ibintu abasimu bagira imbaraga utamenya, ariko abo ngabo bashakaga kumbabaza, bashaka kumbabaza bansanga no mu kazi. Biza gukira gutese bahansanze mu kazi, noneho umwe aza ansanga mu kazi ngo aze kundega, ariko sinakoranaga nawe. Barantumiza njya kwitaba, maze kwitaba nyine hari ukuntu Imana inyuranye indimi. Buri Imana nikubwira ikintu ugenda kuki Imana yakubwiye. Baramuba aravuga ngo ngiye ngo naramusebeje ngo ndogeye umwana ngo nandika kuri state ngo namwishyuriye inzu ngo nanamugaburiye. Ariko uragera mu gatisi ko ibyo bintu yarabigukoreye, ati yego, ati se yanditse izina rya watoya, ati se ubwiwe n'igikore yavuze ko umuntu afasha abantu benshi, ariko kubera ko ngiye najya gusenga Imana ikamwe ngo izo manza nta na rumwe uzaburana, ntakiragamo nkaceceka. Urumva we aravuga se niba umuntu aragukora ibintu nk'ibyo wifuza ko bamwirukana mu kazi, yabigukoreye nese mupfanike ati ntacyo, muhure ku kisiti ntacyo, atonera kwifuza ko bamwirukana mu kazi. Ubwo yahise agenda aravuga ati ntabwo byashoboka uzajya kumurega mu mudugudu. Bagiye kwa mudugudu bakuzaho, ngenda reka tuborohereze, njyewe nzabasange uzasabe kukaza uruhushya twese tujyeyo, njye sinshaka kuzaburanira iwawe, ahubwo bazatujyane mu nteko bariho tujya kuburanira, tujye mu nteko y'abaturage bariho tuburane njyewe n'abo bose bashaka kundega. Undi rero nawe agenda kundega ku muyobozi wanjye wadukoreshaga, barampamagaza tujya aho ngaho. Araza ati ikibazo ni iki, ati byagenze uku nuku. Noneho urumva bo ntibari banabizi ko njye ntanabona aho ngaho ishyurungi nanagiye, ntabyo bari bazi. Ndabona muyobo uyu mugore arakuga ko ngo navuze ntyanaza n'abantu nka batatu nabo naraganiye nabo, njye naganiye nabo ntanabe ninaha. Aramubwira ati rero ngaho mbwira abantu yabibwiye ngo narumvishe, ati nyine mbwira abo aho wumvishije atangira nyine kwa kundi Imana ntago ari injiji. Aratangiye ngo barambwiye ngo narumvishije, arabyumva kuko ari umuntu w'umugabo, bura ni byiza kweberwa n'umugabo. Aramubwira ati simba barambwizwe nk'ikintu murega nk'ubu ngubu none aha ni igiki. Ubwo abo nyine babuze ibyo andega, aragenda nanjye nsigara mu kazi kanjye. Urumva yego. Reka bona ndashaka kumenya uko umwana yakize kugira ngo akire, kuko ambwiye ko atakirwaye. Gutyo yakize ryari, biciye muzenze? Mbo yakize hafi mu kwa 9 uyu mwaka 2024. Umwaka ushize nibwo yakize, yongera asubira ku ishuri, ariko nkajya nsenga. Noneho hari uwitwa Pastor Eric yakoraga Kimironko muri Hebron, niwe wavuze ati no mu bintu umwana ushaka kumbaza muri ibyo bintu byose yaciyemo, uwo pastor niwe yibuka. Pastor twagiye gusengerayo, tumaze kujya gusengerayo araza baramwakira, noneho bitangira kumufata ariko ati mumuzane mu muryamisha no ku ruhimbi, baramujyana araharyama. No pastor avuga ngo ibi bintu Imana yango yamubwiye ngo mu mezi ngo yaramubwiye ngo hari umwana bazazana umeze nabi ngo nyuma y'amezi 6 amushyira ku ruhimbi. Aravuga ati umunsi ngewe nta gahunda mfitanye n'abazimu, nta gahunda mfitanye n'abarozi. Nyine pastor tugiyaje yarake ntumbaze ni nyine ni nk'Imana. Araza aramusengera, noneho akajya amushyira imbere. Ubwo hari ukuntu bashyiraho imbere amazi na ji, noneho afata ji. Ubwo abari online bo barabizi, ibyo bintu barabibonye, nabo twasenganaga aho ngaho bo barabizi. Noneho afata ji, ari mu bakristo hano narinde kandi ndi hirya ndi inyuma, afata ya ji arayintera mu rusengero. Noneho birangije pastor aramusengera ngo ninze ndamwegera, aramusengera. Dore haramfite n'inzandiko ajyaga yandika akinarwaye, akamubwira ngo mangu ndagukunda, nyine ibintu byose akandika. Noneho hari aho yandikaga aho naryamaga, nkava ku kazi nkasanga yabyanditse muri ubwo burwayi bwe. Akaza pastor asenga aravuga ngo finga Imana irambwiye ngo umwana agiye gusubira ku ishuri,
ati kandi arakize kandi gutandukanyije n'umurozi iramwimuye. Muri icyo gihe mu mpera z'ukwa cyenda nibwo kwa cyenda kujya kurangira nibwo yakize. Mbona ko hari impinduka, musubiza ku ishuri, nkabona ariga, nkabona arataha nta kibazo, bigenda bikira gake gake tubere ko bitari bya bindi byo bya cyane. Mbona umwana bigiye bimera neza, akajya mu ishuri akiga agafata. Kubyemera ni ibintu bigoye mu mutima. Kubyemera simvuze ngo mfite uburenganzira, mbafa simvuze ngo ngiye kubyemera cyangwa kubihakana, simbihakanye. Mana yanjye kubyemera no gukoresha ijambo kubyemera nyine kubyumva biragoye ko wabyumva kubera ko utari kuri tere ntabwo ushaka kubyumva. Ni byinshi, nzi ko turi ku isi haba byinshi pe, haba ibintu byinshi kuri ino si. Ako buri munsi mizate araho hari akantu gatoya nashaka kurenzaho. Mama ari mu rugo turi kumwe, uko biri kose mama nta buzima yabonaga bw'umwana. We nta buzima yabonaga we nyirumva nta buzima yabonaga. Ariko njyewe nyiri icyo kigeragezo njye amakuru yose nabaga nyafite uko ibintu bikurikirana. Noneho mama arangije turi mu rugo tujya kuvoma ku muturanyi, ariko ashaka kumbwira ikiri ku mutima, ariko ashaka kukimbwira umwana atumva. We nyine yumvaga ko agiye gupfa. Arangije amwe ngo ngo umwana ungana gutya ngo nzataha, mvuga ngo nkinguye nsize nkinguye umwana ungana gutya. Tugeze hanze y'urugo aramwe ngo nimpagarare, ndahagarara. Arangije aramwe ngo niba gushaka byaranze wabuze no kubyara undi mwana. Aravuga ngo uko nababyaye twese aradutondagura uko atubyara, uko dukurikirana. Ati ntabwo nabareze mugakura. Mu buzima bwanjye nibwo nari mbonye mama babaye. Ndavuga mama nahise numva ndwaye umutwe kubera ko narwaraga umutwe kubera ikibazo cy'amaso. Ndavuga mama njye narasenze, navuganye n'Imana. Ndavuga ni humura, ntabwo nzi ngo ni ryari, sinzi ngo ni sangapi. Icyo nzi cyo nuko uzabona umukwe kandi umukwe mwiza. Ariko icyabimuteye nuko nta buzima yabonaga bw'umwana hafi aho ngaho. Ariko mu by'ukuri ntabwo ndi umukobwa mubi ku buryo niyo ntabona umugabo nabura n'uwo nabyarana nawe. Ariko ni ukwera isezerano riragerageza. N'undi mubyeyi wese uzabibona n'iki kiganiro wi stress umwana ngo umugabo mu bana iki, hari n'igihe nari kubikora simubone. Ibintu byose Imana nibigena, ariko ntamenye urugamba nanjye ndi kurwana inyuma rw'abagabo cyangwa b'abasore. Nanjye nifuza gusingira icyo Imana yambwiye cyangwa urwo rushako rwiza. Ndavuga mama, uramubwira? Ndavuga nti humura, humura igisubizo kandi vuba uzakibona. Ntabwo rero umugabo ntabwo ubukwe babufata muri make, ntabwo ubukwe babukopa. Ntabwo nifuza kubaka urugo rw'ukwezi kumwe cyangwa amezi abiri, oya. Ariko n'undi mubyeyi uzabibona si ngombwa ngo nguhatirize umwana ngo ariko ngo urabona ngo igihe ngo niki, ntabwo ari byo. Nawe ubwe nawe afite ibyo arwana nabyo. Mama mbona arababaye, mbona biramubabaje. Ndavuga ntituza, humura, nta nubwo umwana azanapfa. Ariko magingo aya ngaya nibwo abona icyo namubwiye. Sindyama, sinicara, simpagarara. Nanjye mba ninginga Imana kugira ngo ndebe ko nagira urugo rwiza, ariko ntabwo nabishatse, ntabwo nabura uwo mbyarana nawe. Wigeze kutubwira mu kiganiro hagati uvuga ko hari ikigeragezo wahuye nacyo kirenze icyo ngicyo cyatumye ukomera muri urwo rugendo rwo kurwaza uwo mwana? Yego. Wari watwawe ikuzimu nk'uko ndi kubyumva. Ni ikihe kigeragezo? Kibagera ngo kikwande. Yego, ni ikihe kigeragezo wahuye nacyo fi?
wenda reka mbivuzeho mu ncamake njye ntabwo navukiye mu muryango w'abakristo, ntabwo navukiye mu muryango ukijijwe, nakuze mbona mu rugo ari abakatolike. Yego, abakatolike nabo yego n'abakristo bagahabwa mu rugo, bakaba byo guhabwa no gukomezwa no kubatizwa ibintu nk'ibyo ngibyo. Ntunye twibera muri ubwo buzima tu. Noneho nyuma yaho rero njyewe nibwo naje nyuma yaho ndi mukuru cyane nabyaye, nibwo nagiye mu byo gusenga by'abarokore. Igihe nayo kigeze ndakizwa nyine njya mu by'abarokore ndasenga, nari maze nk'umwaka, hari nk'amezi nk'atatu nkejejwe. Hari umugabo twasenganaga bitaga Damascene, nabona n'abarabyibuka ahagara kurimba arambwira ngo fi ngo haguruka nkubwire ukuntu Imana imbwiye. Arambwira ngo Imana irambwira ngo ugiye kukwigisha umuntu. Yego, ni mwarimu? Okay, yego. None se murahagana hehe? Igenda umunyamakuru nakubwiye ko nitwa Rweme. Ufite ikiganiro cyitwa Inkuru yanjye. Yego. Ndimo ndaganira n'uyu mumama rero. None se muri kumwe? Muri mu rugo oya, ari aho dukorera. I Kigali. Navuze nti nkubaze niba koko ibyo bintu byarabayeho. Uwo mwana yaragize icyo kibazo, niba watwemera simbizi ukatubwira wenda ibyo wabonye mu ncamake. Ikibazo cy'umwana mwiziho kuko yigaga muri classe yanjye. Yego. Yajyaga agira uburwayi umufata, ukabona abaye nk'ubuhohera nyine agahwera tu ntagire ikintu yongera kuvuga, ku buryo byashoboraga kugera igihe rero akaba yatera amahane bitewe. Ariko nyuma aza kugarura ubwenge nyine akakubwira ngo narindi mwirimbi, nari ndajyana se niyo wari wakujyanye, akidore ni mama wuriya mwana ko ari umwana biganaga yabaga arimo avuga ko ari we ngo umutwara mwirimbo umutumayo. Nuko numva ari ayo makuru navuga n'abambifiteho. Nta kindi kintu kidasanzwe se wenda wabonye ku mwana teacher? Ikidasanzwe se wavuga urumva muri icyo gihe ntabwo yari akibasha kwiga, nicyo navuga. Ku ishuri twe tuba tureba ibyo ku ishuri cyane, ntabwo yari akibasha kwiga neza. Ikindi urumva n'isuku ye ukabona ntayo, kubera nyine kubona ko ameze nk'uwataye umutwe. Wenda ku mubiri we nta kintu kidasanzwe wigeze ubona? Njye ndumva ntacyo nigeze mbona kidasanzwe usibye kunanuka cyane. Bo bajyaga bambwira ko hari n'igihe atarya, no mu rugo akunda kuba ameze gutyo. Wenda hari ibyo mama yari atubwiye ngo inzara ngo zarahindukaga ngo ari mu ishuri. Urumva kereka wabirebye asanzwe azizi, ntabwo njye nigeze mbireba. Ibintu biri obvious wavuga byagaragaraga mu buryo wenda yabaga ari mu ishuri ukabona aryamye nko ku ntebe. Yego. Amagara akakwihorera, wagerageza kumwegura. Njye nigeze no kumwegura mu giti gipfunsi cyo mu nda. Wumva se wenda icyo gipfunsi ni icy'umwana wari ufite imyaka ye? Ntabwo bishoboka ko cyaba ari icy'umwana. Ntabwo yari afite icyabyi. Donc nje yamubise igipfunsi mfite telefone mu ntoki nshaka kuyirekura. Numva ndahubanganye cyane. Wumva harimo imbaraga zitari z'umwana? Umwana w'imyaka ndakeka yari ari mu 9 cyangwa 10 gutyo. Wareba rero imbaraga akoranye ibintu kandi ari seriye nuko ameze, automatically uhita wumva ko izo mbaraga zitaba ari ize. Yego. Iyo yagarukaga yakubwiraga iki wenda nk'umwarimu? Niba ari ukugaruka simbizi uko nabyita nk'umwarimu. Ni ukugaruka kurumva ko yabaga we yari ahandi hantu. Already akubwira njyewe nari ndaha, se nakoze ibiki teacher, wankubise igipfunsi, mbabarire ntabwo nzongera.
twese ntabwo ubyibuka unkubita ati wapi wari uri hehe njyewe bari bantumye ngo kungo niba ari ukujyana amagi niba ari ukugira gute ngo mwirimbi ngo nahuye ngo n'abantu ngo barayanyaka mbese ibintu nk'ibyo wumva ko ari ibintu by'imyuka mibi. Ndetse wenda mwakoraga nk'iki ntabwo wabigeza ku buyobozi bw'ikigo? urumva ntabwo wabona na kese nk'iyo ngiyo ngo uyihererane beta ko ripotinga mbere kugira ngo barebe niba nabo hari icyo bakora. Naripotinze then batumaho umubyeyi we araza baravugana ari ndatekereza niba baramusabye ko yaba amugumanye hade akabanza akamera neza ntabwo nibuka neza umwanzuro bafashe ariko nararipotinze kandi n'umubyeyi bamutumyeho. Ikigo cyanyu cyitwa gute? NGS Shyorongi. GS Shyorongi. Ubwo ni groupe scolaire. Kubona experience nk'iyo ngiyo se wumvise ari ibintu bimeze bite koko teacher? Tubona byinshi rero bitandukanye muri ino kariya yacu ariko nk'uko bisanzwe usibye natwe umuntu ubonye ikintu atari ubwa mbere akibonye rero ndavuga byongeye bikagaruka ntabwo bigutungura nk'uko byantunguye icyo gihe cyangwa byatunguye na bagenzi banjye. donc umuntu aba ari tayari umuntu aba agenda agira experience ivuga ko abana wigisha bagomba kuba batandukanye. Baba bafite mwene ibyo bibazo hari n'aba bafite ibindi bitari ibyo kandi nabyo ari ibibazo aba ari experience. Abandi bana ntabwo bagiraga ubwoba cyane se n'imbaga wamwegera ko ntabwo abagombaga kumwegera ubwoba bwabaga ari bwose. Yego. Kuko urumva noneho kubona yakubise mwarimu we bati Gasaro yarasaze donc nibyo byagira ikibazo bakiruka baza kumbwira bati rwose uyu mwana dore yongeye bigenda gutya bagahita baza kumbwira donc nawe agatora kumwe n'abandi batica nta mutica waga yapfa kumufata atari umusore. Kigaragaza za mbaraga zindi nyine zabaga zirimo umuntu n'injegajege ntabwo yabaga yamufata. Iyo yakiraga se wenda mu ishuri wabonaga mu mutwe yiga neza agafata gufata byo wapi ariko akimara kuva muri ibyo wamubonaga mu buzima busanzwe ari nomo nta kibazo afite. Ikibi ni icyo gihe yabaga nyine ari muri iyo mudu byo n'ibindi akurumva yabaye disturbed ntabwo yashoboraga kwiga ngo bikunde. Yarabivuyemo se wenda nko ku kigo icyo mwakoze kugira ngo wenda mu buryo buri psychologique psychologically kugira ngo yongere agaruke muri modo? Donc urumva turimo dusoza umwaka noneho umwaka urangiye abarimutse agiye muri P6 ntabwo naba naramenye wenda ibyakurikiyeho kandi ikindi urumva nubwo yaba nta cyakozwe ko ndatekereza wenda nta cyakozwe ko nta feedback nigeze mbona kuri mama we. Kandi mama we twaravuganaga ubwo ntekereza ko nta bidasanzwe byakozwe. Usibye wenda kuba n'abo barimu bandi bamufashe bari bazi ko agira icyo kibazo urumva ukamenya uko umutwara ariko urumva advice ziri psychologique byo ntabwo mbizi. Urakoze cyane rero kuba natwe akazi keza no kwemera kutuganiriza. Murakoze. Yego namwe. Yego urakoze nguciye mu ijambo kutubwira ariko nibyo kugira ngo abantu bajye bumva ibintu uko bifite ireme ntawe uhimba ibintu biba byarabaye. Yego wenda turabyumvise nta nicyo tugiye kurenzaho ahubwo warimo atubwira isegonda rimwe ikibazo wagize ni ikihe cyatumye umutekana cyane. Nibyo nari ndimo kubabwira noneho uwo mugabo witwa Damascene arahagarara kurimba arambwira ngo finga umva uko Imana imbwiye ngo ugiye kukwigisha umuntu ikindi ngo kandi irakwamamaje. Mbitekerezaho umuntu bamwiga gute babigenza bate biranshanga
kunyamamaza se nyamamaje mu ruhe rwego ariko koko bya bintu byabaye seriye byabayeho naramamaye koko kandi uwo muntu ndamwiga tubana mu rusengero aririmba turirimbana abwiriza acuranga ibintu byose imirimo yose abikora kugeza naho nisanze iyo kese yengejeje no mu rukiko. urukiko gute? Urukiko rw'ikirenga twari dufitanye ubukwe burapfa. Uwo mudamaseni uwo Damascene twarasenganaga ari umuhanuzi aravuga ngo ngiye kwiga umuntu unizere ngo wari umufiance wanjye. Yego uwo mufiance wanjye upfa bigenze biteze siko nabivuga gutera ko twari twarasezeranye twaragiye no mu murenge twaragiye mu murenge twarasezeranye na invitation zarasohotse twararekanwa na bwa nyuma no mu rusengero. Yego aza kwanga se ko musezerana gute? Urumva hari abo twasenganaga bakubwa twabanaga mu rusengero harimo rero muri abo ngabo bari buzanyambarire rero bagiye kwishingira n'uwo nguwo aravuga ati rero nta kiyo mureke tuzayivuga nta kibazo rero niyo mpamvu nta kindi kintu numva cyabaho kizambabaza cyaruta icyo kintu naho ibindi byose ngo umugabo ngo yambabaje ngo namushatse ngo yanciye inyuma ngo yageze gute icyo ni ibintu uvuga batarabona. Reka ubwo urumva kugira ngo umugabo atwarwe n'inshuti yawe agomba kwambarira bishingire ubwo muri ibyo bihe by'ubukwe bwanyu bose mwarasenganaga. Imana nta santima igira. Nirwo muvuga ngo bakizwa ngo barakore. Imana nta santima igira nta santima igira ishaka kwigisha irakwigisha kugira ngo ugere ku muntu. Reka dusoze utazashaka umwanya uze tuvuge kuri iyo nkuru. Murakoze cyane. Sibyo? Murakoze cyane. Ibyo uzabonera uzampamagare uzavuga uti dusukure ku muntu uza kwifuza kontakte zawe ni ngombwa nta kibazo nizitanga ubundi utumvise byinshi nkuko nawe ntabyumvise wenda zambaze urumva nta bintu byose abivuga birambuye ni byinshi byabaye muri iyo nkuru y'umwana ni byinshi wenda akamvugisha ngiye nkamwihera ubuhamya. Yego zivuge nimero 0788 24 7 urakoze cyane 881 wakongereza isubira 82 24 7 8 8 1 urakoze cyane namwe murakoze.